uyu munsi rero tugiye kureba ku nkuru z'Abisiraheli, tugiye kuziganiraho inkuru z'Abisiraheli. Iyo bavuze Abisiraheli egare uhita wumva Farawo. Yego, uhita wumva Farawo rwose. Iyo twumvise Farawo twumva Abisiraheli, twakumva Abisiraheli tukumva Farawo. Kandi ikindi, Abisiraheli bafite igisobanuro. Abisiraheli igisobanuro cyabo kuri wowe basobanura ubuzima bw'umuntu uri mu bigeragezo. Babandi mukunda kwandika mwandike, hano tugiye kwiga. Yes, Abisiraheli basobanura ubuzima bw'umuntu uri mu bigeragezo. Ubwo rero nubona uba mu bigeragezo umenye nyine ko uri mwene wabona Abisiraheli. Hanyuma rero Farawo nawe ahagarariye imbaraga zibuza umuntu kubohoka. Ni representa w'imbaraga mbi. Farawo urakatsindwa n'imbaraga z'amaraso ya Yesu. Imana ikurinde Farawo n'umuntu usa nawe. Uguhagurukiye umeze nka Farawo. Mukanya turaje tumuhambira amaguru n'amaboko. Tureba ahantu tumujugunya mu rwobo rutagira ihereza, isi zarindi irangira kimanuka ataragerayo. Ubwo ni Farawo mvuze. Hari undi mvuze? Nta wundi mvuze, ntimuzandemere. Mvuze Farawo turi bufata amaguru tukahambira, tugafata amaboko tukahambira, mu buryo bw'umwuka tugacukura urwobo rutagira iherezo tukamushyiramo, isi kazarinda irangira ataragera yaje. Ariko turamuhaye kwere. Hanyuma rero inyanja itukura nayo ihagarariye igihe umuntu asa n'utagifite icyizere. Yes. Ibyo bintu bitatu ubinyandikira ahantu. Abisiraheli basobanura ubuzima bw'umuntu uri mu bigeragezo. Farawo ahagarariye imbaraga zibuza umuntu kubohoka. Inyanja itukura ihagarariye igihe umuntu asa n'utagifite icyizere. Ayo magambo yonyine niyo nafunga tugataha. Ayarakaze. Ayarakaze nuko Imana nyine yampaye umunwa ikambwira ngo asama ngo hamagambo. Kandi pe nababwiye ko nshobora kumara imyaka 5 mvuga amanywa nijoro ntarashirirwa. Yigo niyo wagira uti hari n'abajya biyongoza nkabona ngo baje guhuha utuntu twabo ngo mburi ibyo mvuga. Reka musubize ibirozi muhehera, sinzi naho mubibika. Musubize muri turuwari. Ntabwo byakunda nibyavamo umuntu utazi aho yakira. Ntuki yongoze kumuzimya. Ntazima. Nibyo. Hanyuma ikindi, irindi jambo. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Nibyo. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Ariko iryo jambo rimbikira hano nzari kubaza kuri Noheri. Nzari kubaza kuri Noheri. Iryo jambo ribika hano Jose. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Yes. Uzarebe nta muntu uva mu kigeragezo ngo avemo afite ubugoryi. Ibintu by'ubucucu usanga abantu bazanye byo kumva ngo Mana nimbura Imana. Reka ngo Mana ngo ubwo nkwe mu bigeragezo ngo ndasubira ngo gukora ibyaha. Ibigeragezo Imana ibyifashisha nk'ishuri ry'ubwenge. Utarata utabona amasheke. Yes. Ibikoresha nk'ishuri ry'ubwenge. Haleluya. Shima Yesu. Turagushimiye ko ibigeragezo twabivanye mu bwenge. Ibigeragezo byo kurogwa byatumye ntasenga mpumirije. Iyo mwateguye ibiryo faya. Ibi bigeragezo mwagiye muduha byo kuturoga, byamenye tutagira icyizere ahantu hose tugiye ngo twirare. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Ijambo muri komera amaki. Yego. Uzarebe umuntu wese wahuye n'ibigeragezo ni kimene. Uzarebe Yosefu ibigeragezo ko bitamukuyemo, azi kubara amafaranga, azi kwekonomiza, azi guhunikira imyaka 7 y'uburumbuke. Yego. Uzarebe ibigeragezo uburyo Abisiraheli byabakuyemo ibivumvuri. Bamaze kwambuka inyanja batangira kuririmba amagambo y'ubwenge. Ngo ifarashi n'uwihetse yabiroshe mu nyanja. Nukuvuga ngo ifarashi zifite ibyo zihetse. Umuntu kurwanya afite ibyo ahetse bimufasha kukurwanya, ariko birohwa mu nyanja. Haleluya. Ifarashi n'uwihetse yabiroshe nukuroha. ibintu bikurwanya ndabiroshe
kera barohaga abakobwa barwaye inda z'indaro bakabiroha. Ari ukuntu ufata ikintu ukakiroha mu mazi. Ibintu bikurwanya ndabiroshye, ifarashi n'uwihetse ndabiroshye, ibigeragezo ndabiroshye, imbaraga iguhagurukiye ndayiroshye. Mu birohe pere pairegerebo, mu birohe kati kwa jina la Yesu. Mu birohe mu izina rya Yesu. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Uzabaze Rusi nyuma y'ikigeragezo cy'ubupfakazi ubwenge yakuyemo bwo kujya guhumba. Haleluya, ndafashijwe. Nyuma yo gupfakara kigeragezo yakuyemo ishuri ry'ubwenge, amenya kujya guhumba mu murima atangajwemo ntaho yanditse mu gitabo cy'abakozi, ariko icyavuyemo murakizi. Imana ikoresha ibigeragezo nk'ishuri ry'ubwenge. Wowe uzaba umuntu udasanzwe bakwitondere, wowe uri mu bigeragezo bakwitondere. Nushaka uburi gatumunyu uzanywa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amasaha ari kugenda. Ingingo ya mbere twatangiye kariya kari nk'umusogongero, kwani nko kugira ngo mbinjize mo neza. Ubu tugiye ku ngingo ya mbere. Ibihamya bituruka mu mibereho itoroshye ariko bigasozwa n'intsinzi y'Imana. Yes, ibihamya turi mu kwezi kw'ibihamya. Tazabona abantu bazana ibihamya bagendana ibihamya bafite ibihamya. Bifite aho bituruka n'ibipfa kuza, ntabwo Imana ibizana ngo ba, bifite aho bituruka. Ndafashijwe. Ibihamya bituruka mu mibereho itoroshye ariko bigasozwa n'intsinzi y'Imana. Mwakira intsinzi y'Imana. Haleluya, Imana ntitsindwa, ntiganzwa. Abisiraheli babanje kuba abacakara, ariko uko babazwaga niko Imana yarushagaho kubereka ko ari ifite ijambo rya nyuma. Haleluya, haleluya. Mana ni wowe, Mana ni wowe, ufite ijambo rya nyuma kuri jye. Nibyo. Ingingo ya kabiri. Farawo yabonye ibihamya ariko umutima urakomera, ariko Imana ntiyigeze imuha agahenge. Farawo ibyo yiryagaguramo byose, ibyo yigiraga byose abonye ibihamya. Eraga umuntu ukuroga ibyo yigira byose arabona ibihamya by'ukurinzwe. Umuntu ugutega ibihamya arabibona by'uko utarogeka. Umuntu ukwanga arabona ibihamya by'uko warangije kugira igikundiro, waranze uruhombo. Ni nk'uwanyanga. Ubundi ni nk'uwanyanga pe. Reka nanagukurira inzira ku murima. Cyangwa n'utuntu tw'utumenyetso tushaka gushwaratura nk'inzu y'ibyondo, tumenyetso ngo two kumva wanyanguka nanyangisha. Ntabwo bikunda nge narenze uruhombero. Nta cyangiro mfite, ntacyo. Naremeye mutubura ndeba sinatubura. Iki gikundiro giye nagishoyemo gukiranuka. Farawo ibyo yigira byose, ibyo ashwaratura byose, ibihamya arabibona. Ibihamya birahari. N'umuntu wakwiciye ubukwe ibihamya arabibonye ku itariki yo kwambara agatimba. Ibihamya. Mana ishimwe cyane. Ingingo ya gatatu. Kuva mu Misiri si urugendo rw'umubiri gusa, ahubwo ni ikimenyetso cyo kuva mu bubata bw'ibigeragezo ujya mu bwigenge bw'umwuka. Haleluya. Iyo usohotse mu gihe cy'umubabaro ubutanze ubuhamya bw'uko Imana ikiza. Ingingo iraryoshye cyane. Nyisubiremo. Kuva mu Misiri si urugendo rw'umubiri gusa. Mu kibuga ntabwo ari urugendo rw'umubiri umuntu arya manu, ntabwo ari urugendo rw'umubiri inkingi bari imbere, ntabwo ari urugendo rw'umubiri gusa barimo baririmba ngo abana b'Isiraheli mu Egiputa barababajwe cyane kubwo urukundo ituma Mose ngo abarokore. Kuva mu Misiri si urugendo rw'umubiri gusa,
ahubwo ni ikimenyetso cyo kuva mu bubata bw'ibigeragezo ujya mu bwigenge bw'umwuka. Ubu bubata bw'ibigeragezo urabuvamo nimba uhagaze atera intambwe, ikimenyetso cyo kuva mu bubata dotekerebo ujya mu bwigenge yego bw'umwuka. Ndabyumvise ingingo ya 4. Imana yagaragaje ibihamya binyuze mu bikomeye kugira ngo amahanga yose amenye ko ari yo yonyine ishobora byose. Kanyisubiremo. Imana yagaragaje ibihamya binyuze mu bikomeye kugira ngo amahanga yose amenye ko ari yo yonyine ishobora byose. Nibyo nkuko amasezerano yayo yakomeje kugerwaho kugeza habonetse inzira mu nyanja itukura. Ndafashijwe. Imana yagaragaje ibihamya binyuze mu bikomeye. Imana ni kwimera ibihamya biva mu bikomeye. Ibi bintu bikomeye ucamo ndagutangariza ko ugiye gukuramo ipeti ry'ibihamya kugira ngo amahanga yose amenye ko ariyo yonyine ishobora byose. Ingingo ya 5 ariyo dusorezaho, ubundi nkaza tukavunagura Farawo. Tugiye kuvunagura umwanzi kweri. Farawo we ingingo ya 5. Ibihamya si amagambo, ni ibihe by'Imana byanditse mu mibereho y'umuntu. Kansubiremo. Ibihamya si amagambo, ni ibihe by'Imana byanditse mu mibereho y'umuntu. Nakubwiye ko ubuhamya ari bwo tuvuga, ibihamya bikivuga. Iyi ngingo ivuze ko ibihamya atari amagambo, ni ibihe by'Imana. Nibyo ubwo uba wageze mu gihe cy'Imana. Iyo wageze mu gihe cy'Imana ugira ibihamya. Hari n'igihe umuntu akuroga akabagutaye muri pozisiyo y'Imana ukakira ibihamya. Haleluya. Ibihamya si amagambo, ni ibihe by'Imana. Ndashaka kukwinjiza mu bihe by'Imana. Injirayo. Injira mu bihe by'Imana. Haleluya. Ndabyakiriye. Injira mu bihe by'Imana. Va mu bihe by'abantu, jya mu bihe by'Imana. Sohoka mu bihe by'amadeni, injira mu bihe by'Imana. Haleluya. Ibi bihe bikaba byanditse mu mibereho y'umuntu. Ibyo bigira byose mu mibereho yawe byanga byakunda utwita igihamya kiraje kivuke. Abisiraheli ntibavuze byinshi, ahubwo urugendo rwabo ni rwo rwavuze. Abisiraheli ntibigeze bavuga, nta n'umwanya wo gusenga bagize, ubwo babonye umwanya wo kuniha. Imana avuga ngo numvise kuniha ku bwoko bwanjye. Bibiliya bivuze, iyi ngingo irabihamya. Abisiraheli ntibavuze byinshi, ahubwo urugendo rwabo ni rwo rwavuze. Ndinginga uru rugendo nibi bihurimo nibivuge. Ibyo urwana nabyo nibivuge. Gitangaza n'ikivuge. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Tope koterebo. Bivuge. Uwo nkunda Arine, ibihe bigiye kuvuga. Abantu baravuze. Ku buzima bw'abantu baravuze barakabya, ariko Imana igiye kuvuga. Ibihe Imana iguhaye bigiye kuvuga. Haleluya. Birabaye, birakunze. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Beatrice, Imana ishimwe. Ibihe urimo bigiye kubyara imvugo y'Imana, bigiye kubyara ibihamya. Dore Uwiteka aguhaye ubwenge kandi aguhaye kwiyuburura. Ugiye kumera nk'umuntu wicaye mu myaka 25 kugeza ku myaka 30. Ngaha ahantu Uwiteka guteretse aguhaye guhera ku bwenge kumanura kugera mu mbaraga no mu mitekerereze. Uwiteka aguhaye kwiyuburura. Ugiye kujya n'abantu babaze. Ndashaka ko dusenga. Ndamenagura Farawo winjiye mu rugo rwawe. Kubita Farawo utababariye. Menagura mbaraga za Farawo. Twika. Farawo ni umugabo mubi, yaraje arakononera. Farawo yaraje arivanga. Farawo yarakabije. Farawo twabonye ko hagarariye imbaraga ibuza umuntu kubohoka. Mpamvu n'ibiganza byawe bitabohoka ngo wambare fiançailles nk'abandi. Byatewe na Farawo. Farawo atumye bakwambika impeta, bagenda buheri bamera nk'abaciye umuti wa mperezayo. Uyu Farawo waje kukubroka, ndamenagura imbaraga ze. Rekura ndakomeza.
ndakumenagura ndakubohora agahuru kawe karahiye rekura Farawo rekura uyu mukobwa ashake rekura mwatake Farawo tugiye kwataka Farawo kuburyo avuga ati ndatatswe ataka Farawo nashaka bari mu ishusho ya mwene wanyu wigize Farawo wari wo wese tugiye kwataka imbaraga za Farawo ubuza abantu kubohoka Farawo waboshye ibirere by'ingendo ndakumenagura rekura izi ngendo Farawo ndakumenagura kati kwa jina la Yesu retekerebo Farawo wafashe amazu y'abantu gatuma nta mafinisaje akorwa rekura ndakumenagura ndakuboha kubita hasi izo mbaraga za Farawo menagura ibirere bya Farawo zeregerebo abakobwa bahera kwishiga kubera iki kwera Farawo abahejeje kwishiga abandi bashaje imburagihe rekura Farawo wabujije abantu kubohoka ngo bajye mu ngo rekura senyine misi bamyishiga hemwa numwe y'umunsi ndakwibasiye nje ndi umugore w'inkuba ndakubita nahusha imbaraga zawe birere byawe ndakwataka ndajagajaga ahantu hose uherereye wageze mu ngo z'abantu uricara ugera mu kazi uricara gera muri fiançailles uricara uzambya byinshi menaguye ibirere byawe ndamenagura kati kwa jina la Yesu senga ndamenagura imbaraga za Farawo zikubuza gukorera umushara munini nk'abandi akazi ukora karasuzuguritse warize firiye ku mabaraza n'icyongereza kubera kutakivuga barakivuga ugatangira uti ngo sorry zo sorry ntiwumva bavuga gatatu interuro sorry warize ufite doctora ariko imbaraga za Farawo zaraguhambiriye umuntu arakureba akabona ntiwize izo zose n'amaboko ya Farawo yabujije abantu kubohoka rekure izi diplome rekura izi diplome rekura izi permis rekura ibyo byangombwa by'ubutaka rekura izi ngendo wafashe rekura abana bajye kwiga rekura Farawo ndakumenagura rekura izina rya Yesu izina rya Yesu va mu buzima bw'aba bantu ndagushyingura ngushyinguye uhagaze mu izina rya Yesu nkishura urupfu rwa nabi ndakuburabuje ibitero byose n'imbaraga zose ukoresha twika imbaraga za Farawo rekura ubwoko bw'Imana bugende rekura ubwoko bw'Imana bujya gukora ubukwe rekura ubwoko bw'Imana bugenda mu mahanga rekura ubwoko bw'Imana bujya gucuruza Farawo rekura izina rya Yesu kuboko kwawe kuneganega nako ndakuvunagura rekura kati kwa jina la Yesu topiko serekeye enefaire kede vode boris reneke decide kay rekura hano hari umuntu ushaka kugurisha ishyamba rye yarishyize ku isoko arashaka kugurisha ishyamba kugira ngo akemure ikibazo ndakurahiye nta mukirari bona doraho nicaya nta mukirari bona iririya shyamba Imana yari guhaye kubera ikintu itagetinze ntikirakunda subiza amerwe mu isaho dore Imana icinze indi nzira handi no hagiye kuva inzira zibisubizo gerayo senyine Farawo araswase warugiye guhura na daimon ukuriganya ikintu cyari kuzagukura mu bukene none Imana irabikoze haleluya Imana ishimwe haleluya tugeze mu mwanya wo gusengera abantu bashyigikira igicaniro maboko yanyu narababwiye ko Imana mpaye akanwa namwe baha amaboko tujye twuzuzanya nzana kanuza n'amaboko ushyigikira iki kiganza nakubwiye ko live idapfa kwisukirwa n'umuntu wese ya buri munsi uretse je wigize inkunguzi nkakungurira satani n'abazimu nije mutera mwako wa mbere utera abazimu mwako ntera satani umwako n'abazimu ibintu byose bagambiriye gukora narabashingiriye ntibazabigeraho ndi umugore Yesu yahagurukije ndatera umwaka abadayimoni ntabwo bazongera kugutera umwaka mbatanze kare mbatanze mu mashino mu mudiho mbatanze batarategura mbafashe batarabizana mbifashe mpirikati kwa jina la Yesu kati kwa jina la Yesu ab'Imana haye ikiganza cyawe waba ufite kinini waba ufite gito mujye mushyigikira mbona uko mva imbere y'aba bantu baba baje gutumira ikoranabuhanga rigera kuri ndashimira Imana yanyubakiye studio ikampana za kamera
ndayishimiye Imana yampaye kamera ihabwa icyubahiro none namwe munshyigikira ababikoresha ntabwo byikoresha munshyigikira abatekinise n'umuhamagaro wanjye munshyigikira Paulo yaravuze ngo muri mubashyiramo iby'umwuka nabo bazabashyiramo iby'umubiri ubu hari n'umuntu wavuga ati ndashaka kugutunga umwaka wose utanasohoka ngo ujye gushakisha aha murahari hano harimo abakire bakize bagezeyo ariko ikintu cyabananiye ni ugukira umutima ibiganza birakennye umutima urakennye mukize ku biti byanyu mufite amafaranga afite kondisiyo ayafite kondisiyo mwavanye hariya hasi ayo muyihorere muzana amaturo amafaranga muyareke muzana amaturo kandi abantu muri kubikora Imana ibaha umugisha abantu mwese muri gusapotinga iki gicaniro iminota isigaye no gusapotinga iki gicaniro ubundi tugakomeza tugenda kuri Zoom Imana ibaha umugisha abantu muri kubikora iki kiganza cyanyu ngisabiye umugisha kiganza gishyigikira iki gicaniro mbasabiye umugisha ni izina rya Yesu haleluya sabye umugisha mu ngo zanyu sabye umugisha mu bana banyu sabye umugisha mu kazi mugira umugisha amajya n'amazi yo Uwiteka nyiringabo we sabye umugisha ubu bwoko haleluya nibahabwa umugisha kiganza cyabo cyaguke nibyo haleluya sabye umugisha urandaranda umugisha uvuga umugisha ugenda wo kumenyekana gukundwa ndatura umugisha w'ubuzima ntimukarware mbasabiye umugisha muzatunge amafaranga anabasaguke mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amen Yesu abahereza umugisha itangazo rya mbere Yesu ni umwami itangazo rya kabiri tugiye kuri Zoom dutangira 3:01 tuba twinjiye aho mba no gutanga link nkageza 3:10 ntanga link hanyuma 3:30 turafunga iyo winjiye ukererewe ntiwinjira 3:30 tuba twafunze keretse iyo wavuze karuka vuga uti ndi murambuti yaje sindagera ahantu nizeye security mumbabarire ndabageraho nkerereho iminota iyi niyi tukabiyo minota ukererwa tuyize waza tukagukingurira kuko tuba tubizi hanyuma kuri Zoom bisaba ko bugaragara iyo utagaragara ntitukwakira igumire hano Zoom yacu ifite security Zoom yacu n'ubutaka aba n'ubuvumo aho dutabarirwa Imana ibaho umugisha mwinshi cyane andi matangazo turatangira kuri Zoom shalom